turacyishimira dushaka ko ari no mu mpamvu wenda zatumye na kwa fundi abantu bari bamenyereye ko APR itsinda imikino 57 abo bakinnyi bakwiyongera wenda bitewe n'abanyarwanda dukinisha ubwo izo ngufu zikagabanyuka ibyo rero byose ni ibikomeza shampiyona ariko icyo nasaba kurusha nigeze gutangira mbivuga nuko abanyamakuru mukora akazi keza mudufashe mubwira uyu mukino mwese benshi muvugira muwuha amahirwe wo gukura no kugaragaza ibikorwa mu kibuga amaradiyo ntabwo aba meza kandi kenshi barabaha ijambo ryagiye hari igihe ritagaruka nk'ejo twumvaga byinshi nubarejo ubundi sinibuka bagaragaza APR umwanya igomba kubona ibi babitange na mbere bashobora kuba ari n'abarwanya politiki y'abana b'abanyarwanda simbizi APR nibona umwanya wo hafi izamuha karindwi sinzi n'iki twerekana ko bishoboka bigeze aho ninde uzatsinda adiri adiri aratsinzwe none kibaye ikibazo dutsinzwe imikino ibiri dusa nk'aho turi za zindi ziri inyuma zirwanira kumanuka bati APR noneho byarangiye ibyo navugaga by'ejo ho hari ikipe bari bahaye igikombe kandi n'uburenganzira twe turahatana ariko ngira ngo mu kibuga kiragaragaza ko kugeza ku munsi wa nyuma ntawamenye uzatwara iki gikombe kandi niyo shampiyona wenda ibyo bizajya binadufasha niko hari igihe itangazamakuru ritanga bimwe gusa hagira n'ibihinduka ni bitange ariko nibura ibyo byagombye ko hari igipimo kibereka ko APR irahanganye nyine nk'izindi ntabwo ari ikipe bapfa guterura cyangwa ngo bafashe nk'uko bamwe bakunze kubivuga ikipe yose ikina na APR isa nk'aho ari finali APR dutangira ku mukino wa mbere kujya ku wa nyuma turi muri finali ye na Marine bajya bashaka kudutwerera bayumva yatsinda APR kubera yuko bazi ko iyo yigaragaje neza n'ubundi baba bagiye ku isoko APR ikaba yabagura yababona mu buryo bworoshye urumva rero nta kipe yorohera APR iyo nicyo navuga gusa murakoze ndabashimiye cyane dushima n'akazi mukora akazi keza ariko nk'uko nabivuze umupira uri dayinamike ashobora kuvuga ati yewe wenda igihe kirabaye n'icyo cyangwa aba barampa ibirenze ibyo mwama akaba yahitamo gusezera nk'uko yahitamo no kugaruka murabizi cyane kuva ntabwo tubitambagira nk'uko n'abakinnyi mwabibonye baba cumi baragenda baba bakinnyi tupaki aramutse hari aho ajya hari amahirwe turamwemerera akagenda karere hasa ni ntabwo invitation ye turayibona nituyibona tuzabibabwira karere hasa ni n'umukinnyi wa APR yadusabye kujya gukora ubukwe umuryango wo bahanze tumuha ayo mahirwe ni ibyo ngibyo arimo abakinnyi ba APR bongereye amasezerano dufite abakinnyi bagera ku icyenda kuba twongereye amasezerano imyaka itandukanye harimo abafite imyaka itatu harimo abafite ine iyo rero amasezerano yaba atarageza igihe kenshi twongerera umuntu amasezerano asigaje umwaka iyo bagifite icyo gihe kindi ntacyo bakitwirukansa kuko n'abakinnyi ba APR nabo barabizi ni umuryango ntacyo tutaganira nimubona rero uyu munsi twongereye batatu batanu kuri icumi mujye mumenya ko ariyo mpamvu nta mukinnyi wacu amasezerano ashobora kurengaho umudesaje rero ndayiha abakinnyi imbere y'abafana ubu rero barawugumaho kandi imikino ntiyoroshye ku bakunzi ba APR ni ukubabwira tuti intego ni yayindi ni igikombe kimwe turakomeza kugerageza iyo politiki yacu kugeza igihe tuzavugira afite ibiranze nanavuze ko iyo ari ikipe y'ingabo n'iki kibazo mukindaga muri 90 byari kuba ari nk'uko ariko byadusabye imyaka ine kugira ngo dufate igihugu nubwo umupira wawe yagenda ifata ari ni igihe kitaraba gusa umunsi byashobotse sinzi ko tuzanavayo tuzagumayo tukaba tuvuga rero tuti abana b'abanyarwanda baracyashoboye ariko umunsi twabonye byanze burundu nk'umuyobozi kumva hari
urundi rwego dushaka guteza imbere abanyamahanga dushaka bashakisha ariko ntabwo ari uyu munsi ubuyobozi dufite ariko ubuyobozi bwa APR dukunze kwivuga twebwe APR irangwa na disipurine ku buryo disipurine tunatoza abakinnyi bacu kugira ngo niyo bajya baba aba 14 ariko bafite disipurine kuri twe twaba dufite icyo twagezeho rero nta mukinnyi kamara cyangwa abakinnyi kamara kandi nta mateka muzi ari ay'ubuyobozi ari n'ay'abakinnyi ku mukinnyi utagaragaje disipurine isabwa kumushyira mu bihano byaba na ngombwa tukamusezerera uyu munsi rero Jacques Tuyisenge n'umukinnyi wacu ntabwo turamusezerera uyu munsi twamusezerera tuzababwira APR nta kintu tukora mu bwihisho cyangwa tureke kubwira itangazamakuru uko tubabona ari nako iyo tubasezeye tubahamagara tukababwira kujya Jacques Tuyisenge nabivuze ariko nakongera nkabisubiramo twebwe tugenda kuri disipurine Jacques Tuyisenge yavuye muri camp adasabye uburenganzira kandi ni kapiteni ashobora kuvugana na perezida ashobora kuvugana na koci ashobora kuvugana n'uwo ari we wese yewe cyamani wa APR nkanjye kugira ngo murabizi n'umumotari uwo ari we wese aramamara uretse n'uwo na kapiteni w'ikipe yanjye nkamwitaba isaha yose icyo gikorwa rero pe ntabwo twagifashe nk'ikintu cyoroshye kuko ni kapiteni agomba guhanwa birenze iby'abandi ari mu bihano rero iyo tuzongera ko bihagije tuzabamenyesha nanone muzaba mubibona igihe ni igihe mu cyongereza baravuga ngo time tens igihe nicyo kivuga kiri kugira cyangwa kikakubwira icyo wakora ariko twe turacyafite igihe ntacyo twirukansa kuko twe turubaka abana b'abanyarwanda tubahuza ububasha bigeze no kubivuga ni abanyarwanda barashoboye ntanga urugero gusa bihuse niba mwashoboye kureba umukino wa nimugoroba wabereye muri tunisiya umukino bavuga n'imana ishimwe manweri bimanzikira abo bose bavuye muri APR bavugwa n'izo kipe zifite we n'abo banyamahanga bujuje kuko iyo kipe twakinye nawe murabizi yari ifite abanyamahanga barenga umunani babanzamo kera tukagenda akabona umwanya izi mana gihagaho hepfo akagenda akabona umwanya n'abandi kumva n'abandi babishoboye igihe rero twe turacyadufite ntacyo twirukansa wenda nabona no kubwira abakunzi ba APR nk'uko mwarimu bivuze abakunzi ba APR benshi tugira ngo tuvuga tubabwiriramo wenda ntabwo abafana cyane kurusha abakunzi barabizi ntacyo tutababwira igihe cyose tuzabona ko u Rwanda rutaduha impano twifuza tuzajya mu banyamahanga ariko nk'ubu si ukumenya turakomeza kugerageza iyo politiki yacu kugeza igihe tuzaba turafite ibiranze nanavuze ko iyo ari ikipe y'ingabo nk'iki kibazo gukindaga muri 90 byari kuba ari nk'iki ariko byadusabye imyaka ine kugira ngo dufate igihugu noneho umupira wayo ugenda ifatanye ni igihe kitaraba gusa umunsi byashobotse sinzi ko tuzanavayo tuzagumayo tukaba tuvuga rero tuti abana b'abanyarwanda baracyashoboye ariko umunsi twabonye byanze burundu n'ubuyobozi twumva hari urundi rwego dushaka guteza imbere abanyamahanga dushobora kubashakisha ariko ntabwo ari uyu munsi ubuyobozi dufite ariko ubuyobozi bwa APR dukunze kwivuga twebwe APR irangwa na disipurine ku buryo disipurine tunatoza abakinnyi bacu kugira ngo niyo bajya baba aba 14 ariko bafite disipurine kuri twe twaba dufite icyo twagezeho rero nta mukinnyi kamara cyangwa abakinnyi kamara kandi nta mateka muzi ari ay'ubuyobozi ari n'ay'abakinnyi ku mukinnyi utagaragaje disipurine isabwa kumushyira mu bihano byaba na ngombwa tukamusezerera uyu munsi rero Jacques Tuyisenge n'umukinnyi wacu ntabwo turamusezerera uyu munsi twamusezerera tuzababwira APR nta kintu tukora mu bwihisho cyangwa tureke kubwira itangazamakuru uko tubabona ari nako iyo tubasezeye tubahamagara tukababwira